Wari uzi ko hari igihe umuntu aba mu kibazo, ukagira ngo hari n'abagufasha gusenga, kumbi rimwe na rimwe ahubwo hari abahagaze ahirengeye, bareba uburyo buri busebe, bareba uko biri bugende, bareba uko biri bugende? Imana neza ngo bakimubona, uzi amagambo bahuye? Aleluya, aleluya! Uzi amagambo bamubwiye? Kandi ibaze abo bana bari 40. 40. 40. Yego. Bibivuze ko ari abasinzi? Oya. Ntabwo ari abarozi, n'abo mu rusengero, si n'abasambanyi. Yego. Ngo n'abana b'iki? B'abahanuzi. Yego. Bari mu rusengero. Yesu ashime cyane. Amen. Ibaze, bahuza inama. Iyo nama sinzi uwari uyoboye, ariko bahuza inama. Yego. Bahagara kuri Yorodani ngo barebe uburyo Elisa, aleluya, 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 ari busebe, aleluya, aleluya. Amen. Ari busebe atirirwa yitigisa yirwa. Oya, turaje turebe. Turebe. Elisa ni turaje turebe ibyo agufashije mbihinde nk'inkwi. Yego. Abarozi mbagize inkwi. Yego. Ibigwiga mbigize inkwi, abadayimoni mbagize inkwi. Imbaraga kandi ku n'amavuta. bwawe nanjye, kuko nagukunze Yego. akaramata, amagambo ava mu kanwa kawe nyahinduye umuriro. Yesu ashime cyane. Umuriro. Nyagize umuriro. Umuriro. Yesu nyagize umuriro. Imbaraga n'amavuta. Ibigwiga mbigize inkwi, ibikurwanya mbigize inkwi, Yego. amagambo nyagize inkwi, Amen. ibigutera ubwoba mbigize inkwi, Amen. ariko amagambo yawe nyagize Yawe umuriro. Yesu ashime yagize cyane. umuriro. Hari umuriro w'Uwiteka Imana, hari imbaraga z'Imana zidasanzwe, hari imbaraga zibohora, hari imbaraga zirema, hari imbaraga zibeshaho, hari imbaraga zifata ibitaro zikabirema bikabaho. Nanone hari imbaraga zifata ibigaragara nk'imisozi zikabihindura ubusabusa. Imana mu ijuru ihabwe icyubahiro. Amen. Aleluya, aleluya, aleluya! Haleluya. Uzi ko hari ibintu Imana ije kugira inkwi, ariko Yego. uzi ko hari ibintu Imana ihinduye inkwi? Uzi ko hari ibintu Imana ihinduye ubusa? Haleluya, aleluya! Iravuga ngo amagambo ava mu kanwa kawe Yego. yahinduye umuriro. Imana mu ijuru ihabwe icyubahiro. Amen. Imana itugire neza. Haleluya, haleluya, haleluya! Igihe cyakoye cya Elisa, nabwo Imana yigaragarije mu mwitero, yigaragarije mu mwitero. Yego. Ageze kuri Yorodani, abana b'abahanuzi baraza, asanga bahagaze. Asanga bahageze, bahagaze. Yari yaramaze kubugenda, amusigiye umwitero ngo, ariko Elisa agihindukira asanga abana b'abahanuzi bahagaze kuri Yorodani. Yego. Bari mu buryo ari bukorwa n'isoni, bari mu buryo ari bumware. Reka twongere kandi tubasuhuze, tubifurize amahoro, umugisha Imana itanga ubane namwe mwese, abadukurikiye muri hafi cyangwa se n'abadukurikiye bari kure. Mwese reka tubifurize kugubwa neza kandi mugubwe neza cyane. Uyu munsi turi kumwe n'umuhanuzi w'Imana. Ntabwo turi buze kubana umwanya muremure, ariko reka mbanze musabe kugira ngo abanze abasuhuze. Uraho neza? Ndabaramukije, amahoro y'Imana nabane namwe. Yesu nashimwe cyane. Yesu ahimbaze. Amen. Umeze neza? Ni ukuri, Witeka araturinze. Yego. Nk'uko umuririmbyi yabivuze ngo akanwa kacu karacyumva uburyohe. Ni ukuri, turacyumva icyanga, turatapfuna ku bya Yesu, tukumva tuguwe neza. Tukumva birimo kwinjira. Haleluya. Amen. Reka ngusabe kugira ngo usuhuze abakunzi bacu, ubundi uhere ko usenga Imana. Abadukurikiye, abari kure, abari hafi, hano mu Rwanda ndetse no mu bihugu bya kure, turavuze ngo Yesu nashimwe. Ubuntu bw'Umwami wacu Yesu bubonerwa muri Kristo bubane namwe mwese. Amen. Reka dusenge Imana. Mana, mu izina rya Yesu, ndagushimiye, ndaguhimbaje, ndakunezera, urera, uri Imana y'amahoro. Mva gusenga, ujya neza, urahambaye, urera, urakiranuka, urakiza. Bana natwe, utugire neza, uturengere. Mana, turanuka ubw'ijambo ryawe, tuyobore. Ni mu izina rya Yesu mbisabye, amen. Urakoze cyane, muhanuzi w'Imana. Ejo bundi mu minsi yashize nakubonye uri mu mavuta adasanzwe, urimo wikorera amabuye, urimo urahanura ubuhanuzi bukomeye cyane. Ndavuga nti rwose uyu muhanuzi nzamutumira twongere tubane. Nyuma ya buriya buhanuzi wiyumva ute? Nyuma n'ibisanzwe, kuko Imana idutumye turatumika, iyo Imana idukoresheje turashobozwa twe, kuko ntacyo twakwishoboza, ahubwo Kirisito yaduhaye misiyo tuyikora nk'uko aba yayiduhaye. Yego, tuyikora nk'uko aba yayiduhaye, ni nacyo cy'ingenzi. Reka nguhe umwanya kugira ngo ubanze unyuriremo abakunzi bacu batashoboye kukubona uko iyerekwa ryari riteye Imana yaguhaye. Urakoze cyane. Tuba dufite byinshi byo kuvuga. Yego. Ariko icyo gihe iyerekwa Imana yari yampaye, yari yangendereye inyereka abantu benshi bafite ibintu bibaremereye, bafite ibintu by'imizigo, bafite ibintu by'imitwaro bagiye. bikoreye, ariko akenshi ugasanga bagiye babikorerwa n'abandi, babyikorezwa n'abandi. Icyo gihe ijambo ry'Imana rikavuga ngo kuki abantu bikoreza imitwaro abandi nabo batabasha kwikorera? Rero icyo gihe Imana impa ubutumwa, kuko abantu benshi baba bari gutaka, basenga, babwira Imana ngo: "Mana, dutabare, dukureho iyi mitwaro." Nk'uko icyo gihe kandi turebye no mu maganya ya Yeremiya, n'iryo jambo twarivuzeho, aho Yeremiya nawe yigeze gusenga, ni mu bice 5, uhereye ku murongo wa 7, ndumva ari kugeza ku 9, aho yavugaga ngo ba data bakoze ibyaha, ariko ikibazo ntibakiriho. Ntibakiriho. None tugendana igicumuro cyabo. Ibyo kurya tubibona duhaza amagara, umubiri wacu urirabura bitewe umeze nk'uw'inkono. Ugasanga rero hari ibintu abantu bagiye bikoreye bya karande, bibaremerera, by'imizigo bibaboshye, ariko bategeze bagiramo uruhare, ahubwo bifite aho bikomoka. Ariko Kristo ahari kugira ngo avaneho abantu imitwaro. Kuko ijambo ry'Imana muri Yeremiya 44, ibice 40, umurongo wa 4, kuri aya avuga ngo: "None ndakubora nkuva n'iminyururu iri ku maboko yawe." Gumamo. Ndakubora nkuva n'iminyururu. Uzi ko abantu hari iminyururu bagendana? Uzi ko umuntu ashobora gusenga ariko aboshye? Umuntu akaba mu rugo ariko aboshye? Umuntu akagenda ari umukobwa, yambaye neza, asokoza neza, yambaye neza, akisiga, mbese akimaka, ariko aboshye. Akaba aboshye. Ariko yahuye na Kristo Yesu, aramubohora. Amina. Rero ngo: "Ndakubora nkuvane iminyururu iri ku maboko yawe." Niko ubwo butumwa rero bwavugaga, kana n'uyu munsi none ndumva Yesu akibohora abantu be. Haleluya. Aracyababohora. Aracyababohora. Ni ukuri. Yego, gumamo, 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 twaguhaye umwanya rwose. Yego, gumamo, ndumva aho hantu ugeze nta kindi kibazo nakubaza, kuko ndimo ndafashwa. Aracyababohora. Kubera ko ugendeye mu ijambo ry'Uwiteka Imana, dusanga mu ivanjiri ya Yesu Kristo yanditswe na Yohana, mu butumwa bwiza, ibice 11, umurongo 21, haravuga ngo: "Umwizera naho yaba arapfuye azazuka, azabaho." Umwizera, wizera Kristo, uko umwizera mu byo ucamo byose, ariko ukizera Kristo. Kuko urebye uko ijambo ry'Imana rituyobora, mu gihe cya kera Imana yagiye ikorana n'abantu, ariko igendeye mu bintu by'ibimenyetso, mu bintu bifatika, matériel mbese zifatika. Imana ikavana abantu mu Egiputa igaragara, ikabanyuza mu butayu bugaragara, ikabanyuza, ikabambutsa inyanja igaragara, ikabajyana n'i Kanani igaragara. Niko kera byari bimeze. Noneho ariko mu isezerano rishya, uyu munsi wa none, Egiputa ni ibyaha, ubutayu ni ubuzima tunyuramo. Ubutayu ni ubuzima tunyuramo, none inyanja ni urupfu. None Kanani rero yo ni mu gihugu cy'amasezerano, mu ijuru. Ni mu ijuru. Ni mu ijuru. Noneho rero uburyo Imana yakoraga kera, yakundaga kugenda ibana n'abantu bayo, ikabana n'abantu bayo ikoresheje ibintu by'ibimenyetso bifatika. Nureba Bibiliya itwereka ko igihe cya Mose Imana yeretse, yabanye na Mose, yeretse Mose mu nkoni. Imana akoreye mu nkoni. Mose ageze hejuru y'inyanja, ageze ku nyanja, bamaze kubura uko babigenza, Imana avuga ngo: "Rambura inkoni yawe hejuru y'inyanja." Arabikora, inyanja isadukamo kabiri. Mu gihe cya Eliya, Imana nabwo yigaragarije muri serwakira, mu muriro. Haleluya! Amina. Ntangiye gufashwa. Imbaraga Mu gihe cya n'amaboko. Eliya, Imana yigaragarije mu muriro. Yesu ashime cyane. Amina. Mu gihe Imana yigaragarije mu muriro, dukeneye umuriro w'Uwiteka Imana. Haleluya. Dukeneye imbaraga z'Uwiteka Imana. Imbaraga. Haleluya, haleluya! Niyo mpamvu igihe kimwe Imana yageze ibwira umugaragu wa Yeremiya, iravuga ngo: "Dore ibigurwanya, abakurwanya, abaguhiga, abakuvuma, abo mbagize nk'inkwi." Abo. Nabo mbagize nk'inkwi, ibyo gufashije mbihinduye nk'inkwi. Abarozi mbagize inkwi, ibigwiga mbigize inkwi, abadayimoni mbagize inkwi. Kandi ku bwawe nanjye, kuko nagukunze akaramata, amagambo ava mu kanwa kawe nyahinduye umuriro." Yesu ashime cyane. Nyagize umuriro. Yesu nyagize. Umuriro, ibiguhiga mbigize inkwi, ibikurwanya mbigize inkwi, amagambo nyagize inkwi, ibigutera ubwoba mbigize inkwi, ariko amagambo yawe nyagize umuriro. Yesu ashimwe cyane. Hari umuriro w'Uwiteka Imana, hari imbaraga z'Imana zidasanzwe, hari imbaraga zibohora, hari imbaraga zirema, hari imbaraga zibeshaho, hari imbaraga zifata ibitaro zikabirema bikabaho. Nanone hari imbaraga zifata ibigaragara nk'imisozi zikabihindura ubusabusa. Imana mu ijuru ihabwe icyubahiro. Haleluya, haleluya, haleluya. Uzi ko ari ibintu Imana ije kugira inkwi, ariko uzi ko ari ibintu Imana ihinduye inkwi, uzi ko ari ibintu Imana ihinduye ubusa. Haleluya, haleluya. Iravuga ngo amagambo ava mu kanwa kawe yahinduye umuriro. Imana mu ijuru ihabwe icyubahiro, Imana itugire neza. Haleluya, haleluya, haleluya. Igihe cyakoye cya Elisa, nabwo Imana yigaragarije mu mwitero, yigaragarije mu mwitero. Ageze kuri Yorodani, abana b'abahanuzi baraza, asanga bahagaze, asanga bahagaze. Yari yaramaze kubugenda amusigiye umwitero, ngo ariko Elisa agihindukira asanga abana b'abahanuzi bahagaze kuri Yorodani, bari mu buryo ari bukorwa n'isoni, bari mu buryo ari bumware. Wari uzi ko hari igihe umuntu aba mu kibazo ukagira ngo hari n'abagufasha gusenga, kumbi rimwe na rimwe ahubwo hari abahagaze ahirengeye, bareba uburyo buri busebe, bareba uko biri bugende, bareba uko biri bugende. Imana tugiye neza. Ngo bakimubona, uzi amagambo bahuye. Haleluya, haleluya. Uzi amagambo bamubwiye. Kandi ibase abo bana bari 40. 40. 40. Bibivuze ko ari abasinzi? Ntabwo ari abarozi, nabo mu rusengero, si n'abasambanyi, ngo n'abana biki? Babahanuzi, babahanuzi bari mu rusengero. Yesu ashimwe cyane. Bahuza inama, bahuza inama. Iyo nama sinzi uwari uyoboye, ariko bahuza inama, bahagara kuri Yorodani ngo barebe uburyo Elisa, haleluya, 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 ari busebe. Haleluya, haleluya, ari busebe. Ati yirwa yitigisa, yirwa oya, turaje turebe Elisa, ni turaje turebe uko bikugendekera, turaje turebe ibyawe, turaje turebe ibyawe. Ngo kandi aba bari abana b'abahanuzi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngo bakimubona, hari ijambo bamubwiye, babwiye ati wazi ibyabaye, uzi ibyabaye, dore shobuja ntawe muri kumwe, uzi ibyabaye. Yashobora ko agiye mu butayu. Ngo ariko Elisa, haleluya, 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 ngo aravuga ngo ndabizi, ariko nimugire gute? Nimuceceke. Ndabizi nimuceceke, ndabizi nimuceceke. Ngo ako kanya afata umwitero akubita ku Yorodani. Yesu ashimwe cyane. Akimara gukubita ku Yorodani, Yorodani icikamo kabiri. Elisa umugaragu w'Imana arambuka. Akimara kwambuka, dore icyakurikiwe, baramubwiye ati uhereye Musa none aho uzajya tuzagendana, nucyamika tuzagendana. Haleluya, haleluya. Kuko agaciro ni amavuta. Dukeneye amavuta y'Uwiteka Imana, dukeneye amavuta y'Uwiteka Imana. Yesu ashimwe cyane. Icyama namwe Imana ikaba amavuta, twese ikaduha amavuta. Dukeneye amavuta y'Uwiteka Imana, kuko ikibazo, haleluya, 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 hari igihe abantu amavuta ajya basazana, ya mavuta amaze gusaza abademure baragusuzugurana. Niyo mpamvu igihe cyose tuba dukeneye amavuta mashyashya, dukeneye gusigwa n'Uwiteka Imana, dukeneye gukorwa n'Uwiteka Imana, dukeneye kwambara imbaraga z'Uwiteka Imana. Igihe cya Samusoni, Imana yerekaniye mu rwasa rw'indogobe. Yesu ashimwe cyane. Ngo arafata kubita abafite 1000 bagwa hasi. Igihe cya Gidiyoni, Imana yerekaniye mu muri n'ibibindi. Igihe cya Dawidi, Imana yakoreye mu muhumetso n'ibuye. Haleluya, haleluya, haleluya. Igihe cya Yosuwa, Imana yakoreye mu rubura, arasenga Imana ari kurwana n'Abamori. Imana imara urubura mu ijuru. Haleluya, haleluya, irarubuhondaguza. Imana yo mu ijuru ihabwe icyubahiro. Imana itugeneze, Imana ibane natwe. Igihe cya Ezekiyeli, Imana yakoreye mu musatsi, iravuga ngo fata umusatsi wogoshe ugabanyemo gatatu, kuko icyo gihe Imana yari gukorera mu bimenyetso. Imana yari gukorera mu bimenyetso. Yesu ashimwe cyane. Imana yari gukorera mu bimenyetso. Ngo ariko haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ashimwe cyane. Reboze contre rebo. Ndumva ineza y'Uwiteka Imana, ndumva gukora k'Uwiteka Imana. Ngo ariko igihe cya Yesu, Yesu amaze kuza, ntabwo aje akorera mu bimenyetso, yaje akorera mu mbaraga. Yesu yaje akorera mu mbaraga. Avuga ngo iki? Ava ngo none nahawe utware mu isi no mu ijuru, unyizera naho yaba arapfuye azabaho. Yesu ashimwe cyane. Nahawe utware mu isi no mu ijuru. Haleluya, haleluya. Kuko aramaze gutsinda urupfu. Bakimara kubamba Yesu bakamuhamba, hari ibintu bitatu bashyize ku gituro cya Yesu. Icya mbere bashyize igitare, icya kabiri bashyize ikimenyetso cy'Abaroma, icya gatatu Gatatu bashyizeho special force, ngo ariko ibyo byose Yesu Kristo, aleluya, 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 abirandura igitara, arangije akicara hejuru. Kristo rero amaze kuza, aje akora mu mbaraga. Yesu ashimwe cyane. Ndavuga imbaraga z'Uwiteka Imana, ndavuga imbaraga zirema, ndavuga imbaraga zibohora, ndavuga imbaraga zikiza, ndavuga imbaraga. Yesu ashimwe cyane. Ndumva imbaraga z'Uwiteka Imana, ndumva gukora k'Uwiteka Imana. Yesu ashimwe cyane. Ndumva Imana yo mu ijuru ije kugira ikintu irema, hari ikintu Imana ije gukora. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ashimwe cyane. Hari abantu bagendana ibintu by'imitwaro, nk'uko twatangiye tubivuga, y'ibibazo, y'ibigeragezo. Hari abantu bagenda ibintu by'imitwaro za karande, hari abantu bagenda imitwaro y'igisuzuguriro, hari imitwaro y'uburwayi, hari imitwaro y'icyangiro, hari imitwaro iremerewe abantu. Uko bikugendekera, turaje turebe ibyawe, turaje turebe ibyawe. Ngo kandi aba bari abana b'abahanuzi. Aleluya, aleluya, aleluya. Ngo bakimubona, hari ijambo bamubwiye ati: "Wazi ibyabaye? Uzi ibyabaye? Dore shobuja ntawe muri kumwe. Uzi ibyabaye?" Birashobora ko agiye mu butayu. Ngo ariko Elisa, aleluya, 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 ngo aravuga ngo: "Ndabizi, ariko nimugire gute? Nimuceceke. Ndabizi, nimuceceke. Ndabizi, nimuceceke." Ngo ako kanya afata umwitero, akubita kuri Yorodani. Yesu ashimwe cyane. Akimara gukubita kuri Yorodani, Yorodani icikamo kabiri, Elisa umugaragu w'Imana arambuka. Akimara kwambuka, dore icyakurikiwe: baramubwiye ati: "Uhereye Musa none aho uzajya tuzagendana, nucyamika tuzagendana." Haleluya, haleluya. Kuko agaciro ni amavuta. Dukeneye amavuta w'Uwiteka Imana, dukeneye amavuta w'Uwiteka Imana. Yesu ashimwe cyane. Icyama namwe Imana ikaba amavuta, twese ikaduha amavuta. Dukeneye amavuta w'Uwiteka Imana, kuko ikibazo, haleluya, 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 hari igihe abantu amavuta ajya basazana. Iyo amavuta amaze gusaza, abademoni baragusuzugurana. Niyo mpamvu igihe cyose tuba dukeneye amavuta mashyashya. Dukeneye gusigwa n'Uwiteka Imana, dukeneye gukorwa n'Uwiteka Imana, dukeneye kwambara imbaraga z'Uwiteka Imana. Igihe cya Samusoni, Imana yerekaniye mu rwasa rw'indogobe. Yesu ashimwe cyane. Ngo arafata, akubita abafite 1000 bagwa hasi. Igihe cya Gidiyoni, Imana yerekaniye mu muri n'ibibindi. Igihe cya Dawidi, Imana yakoreye mu muhumetso n'ibuye. Haleluya, haleluya, haleluya. Igihe cya Yosuwa, Imana yakoreye mu rubura, arasenga Imana ari kurwana n'Abamori, Imana imara urubura mu ijuru. Haleluya, haleluya, irarubuhondaguza. Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro. Imana itugire neza, Imana ibane natwe. Igihe cya Ezekiyeli, Imana yakoreye mu musatsi, iravuga ngo: "Fata umusatsi wogoshe ugabanyemo gatatu," kuko icyo gihe Imana yari gukorera mu bimenyetso, Imana yari gukorera mu bimenyetso. Yesu ashimwe cyane. Imana yari gukorera mu bimenyetso. Ngo ariko, aleluya, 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 Yesu ashimwe cyane. Reboze kontrebo, ndumva ineza y'Uwiteka Imana, ndumva gukora k'Uwiteka Imana. Ngo ariko igihe cya Yesu, Yesu amaze kuza, ntabwo aje akorera mu bimenyetso, yaje akorera mu mbaraga. Yesu yaje akorera mu mbaraga. Avuga ngo iki? Avuga ngo: "None nahawe utware mu isi no mu ijuru, unyizera naho yaba arapfuye azabaho." Yesu ashimwe cyane. Nahawe utware mu isi no mu ijuru. Haleluya, haleluya. Kuko yaramaze gutsinda urupfu. Bakimara kubamba Yesu bakamuhamba, hari ibintu bitatu bashyize ku gituro cya Yesu. Icya mbere bashyize igitare, icya kabiri bashyize ikimenyetso cy'Abaroma, icya gatatu bashyizeho special force. Ngo ariko ibyo byose Yesu Kristo, aleluya, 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 abirandura igitare, arangije akicara hejuru. Kristo rero amaze kuza, aje akora mu mbaraga. Yesu ashimwe cyane. Ndavuga imbaraga z'Uwiteka Imana, ndavuga imbaraga zirema, ndavuga imbaraga zibohora, ndavuga imbaraga zikiza, ndavuga imbaraga. Yesu ashimwe cyane. Ndumva imbaraga z'Uwiteka Imana, ndumva gukora k'Uwiteka Imana. Yesu ashimwe cyane. Ndumva Imana yo mu ijuru ije kugira ikintu irema, hari ikintu Imana ije gukora. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ashimwe cyane. Hari abantu bagendana ibintu by'imitwaro, nk'uko twatangiye tubivuga, y'ibibazo, y'ibigeragezo. Hari abantu bagenda ibintu by'imitwaro za karande, hari abantu bagenda imitwaro y'igisuzuguriro, hari imitwaro y'uburwayi, hari imitwaro y'icyangiro, hari imitwaro iremerewe abantu, hari imitwaro bantu bagiye bisangamo bikoreye. Ariko muri Yesu Kristo biremera, muri Yesu Kristo amateka arahinduka. Yesu yaje akora mu mbaraga. Harava ngo unyizera naho yaba arapfuye azabaho. Yesu ashimwe cyane. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Bishatse kuvuga ngo iki? Ngo umwizera, aho ubona atari ubuzima, Yesu ari mu buzima. Aho ubona birangiye, Yesu ari mu buzima. Aho ubona ko birangiye, Yesu nubwo biba bitangiye, igihe uvuga ngo birarangiye, Yesu ashimwe cyane, nibwo Uwiteka abaje gukora, nibwo Uwiteka abaje kwigaragaza. Yesu ashimwe cyane, kuko nta hantu haba Imana itavana umuntu, nta n'ahantu heza Imana itamugeza. Uko ari ejo, ni uyu munsi niko ari. Yesu ashimwe cyane. Uko akoraga ejo, ni uyu munsi aracyakora. Haleluya, haleluya. Uko aneshaga, none umunsi aracyanesha. Umwizera naho yaba arapfuye azabaho, azongera abeho. Yesu ashimwe cyane. Ndi kuvuga ngo hari ubuzima bushya Imana ibasha kongera kuri mu buzima, ikongera ikari mu buzima mu izina Yesu Kristo wa Nazareti. Urakoze cyane ku butumwa bwiza uduhaye bukomeye cyane, n'ubuhanuzi bukomeye, n'ubuhanuzi bukomeye. Ni ukuri turafashijwe. Bishop, nyemerera utambutse nimero yawe ya telefone. Nimero yanjye ya telefoni 0788664720, niyo ngiyo. Karibu isengesho. Uri Imana yera, Imana amahoro, ndagushimiye, ndaguhimbaje, ndakunezerewe. Ugira neza, uravuga bikaba, wategeka bikemera. Bana natwe, Mwami Imana yera. Ijambo ryawe tubwiye ngo ukwizera nubwo yaba arapfuye azabaho. Mana, abantu benshi bagenda hari ibyabo byapfuye, hari imitwaro bagendana, hari imitwaro y'uburwayi, hari igisuzuguriro, hari imitwaro ibagoye, hari imitwaro y'ibigeragezo, ariko muri Yesu Kristo iyo mitwaro ibasha kubavaho mu izina rya Yesu. Kuko abwiye Yeremiya ngo umuhigo ubihinduye inkwi, n'amagambo ye uyahinduye umuriro. Muri w'Imana nutwike, muri Imana uvaneho imyanda yose y'abadayimoni, ahubwo ineza y'Imana igere ku bantu bawe mu izina rya Yesu mbisabye, amen. Urakoze cyane wowe wari uri kumwe natwe. Nimba utarakora subscribe, kora subscribe, nurangiza wandike igitekerezo cyawe mwaho ngaho, ndetse kandi washaringa ubu butumwa bukabasha kugera ku bantu bose. Yesu akaguha umugisha. Shalom. Shalom.